Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe uyu munsi, n'umugisha twagiriwe n'ibyishimo muri iki gitondo, ni umugisha wagiriwe, ni umugisha nagiriwe, reka dushime Imana, tuyishimire ineza y'Imana. Mana mu izina rya Yesu, ndagushimira muri iki gitondo, uri neza, uri amahoro yacu, uri ibyishimo byacu, uri umunezero wacu, turagushima Imana ko warinze Abanyarwanda, urinda igihugu cyacu, urinda abayobozi bacu, ushimwe uhabwe icyubahiro Mana. Turagushimiye ko udukunda kandi utwitaho. Imirimo ukora mu buzima bwacu iradutangaza, urahambaye Mana. Ubwenge Mwami, abanyabwenge bazana ubwenge bwinshi ariko uri hejuru ya byose. Imana ishimwe, girira neza umuntu wese udukurikirana kuri Dufitimana TV, umuhe umugisha, umugirire neza, abone ukuboko kwawe. Uyu mwaka tutarawusoza, tugeze mu kwezi kwa nyuma kwa 12, reka Mana buri wese umwigaragarize, reka buri wese akubone, reka buri wese Data umugirire neza. Haleluya. Mwami, ibyari bimugose bikurweho, ibyari bigose uyu mubyeyi bikurweho, ibyari bimugose uyu mumama bikurweho, ibyari bigose uyu mugabo bikurweho, byari bigose uyu musore bikurweho, byari bigose uyu mukobwa bikurweho. Turakubita imbaraga zose z'umwijima katika jina la Yesu, imbaraga z'uburwayi zabaye karande ku buzima bw'uyu mubyeyi, reka zikurweho. Imbaraga zabaye karande kuri uyu mukobwa, reka zikurweho. Imbaraga z'uburwayi zabaye karande kuri uyu musore, reka zikurweho. Reka bakire, reka bakire, reka ikiganza cyawe kibe ku buzima bwabo, reka ikiganza cyawe kibe ku bana babo, reka ikiganza cyawe kibe ku bamama, reka ikiganza cyawe kibe ku bagabo, mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Mana, urakoze kuri kumwe natwe, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Ndabasuhuje muherereye mwo hose, mwebwe mudukurikirana, mwebwe mubana natwe umunsi ku wundi, umugisha w'Imana ube ku buzima bwanyu, ndetse n'abatarakora subscribe muyikore kugira ngo mujye mubasha gukurikirana ijambo ry'Imana umunsi ku wundi. Ni byiza ko ijambo ry'Imana rirarema, ijambo ry'Imana rirakiza. Mfite teme ivuga ngo ijambo rirakiza, ijambo rirabohora, ijambo rikuraho ingoyi, ijambo ryongera kugusubizamo imbaraga mu buzima bwawe. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Reka nkubwire, ushobora kuba ubabaye uyu munsi ariko ejo ugaseka, ushobora kuba utishimye ejo ukagira umunezero. Reka nkubwire, ibihe birasimburana, ibihe ntabwo ariko bihora. Haleluya. Uyu munsi ushobora kuba bitagenda neza ariko bikagenda neza, kuko dufite Imana, dufite Imana. Haleluya. Dufite Imana ikuraho ibyo abantu bananiwe, dufite Imana ikiza uburwayi, dufite Imana, haleluya, ihembura umuntu akongera akaba muzima. Imana ishimwe. Dufite Imana yongera ikazura umuntu wari ugeze ahantu habi, wari upfuye akaba muzima. Imana ishimwe. Ongera uyizere, ongera ubane n'Imana, kuko Imana ishoboye byose ku buzima bwawe. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu Itangiriro, ibice ni 30. Yes, ibice ni 30, Itangiriro, ibice ni 30, umurongo wa 22. Haravuga ngo Imana yibuka Rasheli, iramwumvira, izibura inda ye, asama inda, abyara umuhungu, ati Imana inkuyeho igitutsi, amwita Yosefu, ati Uwiteka anyongereye undi muhungu. Imana ishimwe. Reka dusubiremo, Imana yibuka Rasheli, iramwumvira, izibura inda ye, asama inda, abyara umwana w'umuhungu, aravuga ati Imana inkuyeho igitutsi. Reka nkubwire, uyu yari Rasheli, yari amaze igihe kinini nta rubyaro afite, ariko Imana kubera gutakira Imana, kubera kuyumvira, kubera guhora kuvuga ngo hari icyo Imana yavuganye nanjye, ngo Imana iramwibuka. Imana ishimwe. Imana iramwumvira ibyo yayisabaga. Reka nkubwire, komeza usabe, komeza uyibwire. Reka nkubwire, Imana iracyakumva, Imana iracyakumvira. Imana yibuka Rasheli ngo imuhe umwana w'umuhungu ariwe witwa Yosefu, ngo izibura inda ye. Imana ishimwe. Imana izibure inda yawe mu buzima bwawe, Imana izibure imiyoboro y'amafaranga, Imana izibure ingendo zawe. Ngo Imana izibura inda ya Rasheli, ngo Imana iramwumvira, ngo imukuraho igitutsi. Erega hari ibitutsi byinshi bagututse, erega hari ibitutsi byinshi bavuga ngo ntabyara, ariko Imana igukureho igitutsi. Imana ikumvire, Imana ikumvire mu buzima bwawe, Imana ikumvire mu bana bawe, Imana ikumvire mu muryango wawe, Imana ikumvire mu batakumvaga. Imana ishimwe. Ngo Imana yumvira Rasheli, haleluya, ngo imukuraho igitutsi. Ariko umaze igihe kinini uriho igisuzuguriro, Imana igukureho icyo gisuzuguriro, Imana igukureho icyo gitutsi, haleluya. Imana izibura inda yawe, ingendo zongere zibe ingendo, bizinesi zawe zongere zigende mu izina rya Yesu Kristo. Imana ikumvire mu buzima bwawe nk'uko yumviye Rasheli imuha umwana w'umuhungu. Imana ikumvire mama, Imana ikumvire papa, Imana ikumvire igukureho igitutsi. Ariko umaze igihe kinini utukwa, ariko Imana igukureho igitutsi mu buzima bwawe. Ugiye gushima Imana ko Imana igukuyeho igitutsi, ugiye gushima Imana ko Imana ikumviye, ugiye gushima Imana ko Imana igukuyeho, haleluya, igisuzuguriro. Tugiye gusenga Imana, ariko uyu munsi Imana ikumvire igukureho igitutsi. Mana, mu izina rya Yesu, ndagushimiye kubw'uyu mumama ukuyeho igitutsi, ndagushimiye kubw'uyu mupapa ukuyeho igitutsi, ndagushimiye kuko ubikoze ubakuyeho igitutsi mu izina rya Yesu, amen.